urumva yego nta masezerano M23 yagirana n'u Rwanda parce que le Rwanda c'est un état indépendant nta ambasade ifite muri territoire M23 controla na M23 nta ambasade igira mu Rwanda kuko ni niyo canal diplomatique ibihugu biganiramo. Yes, nta masezerano namwe abaho ashobora kugirana hagati y'umutwe witwaje intwaro n'igihugu. Ibyo ntibibaho umunsi ntibyanakora n'u Rwanda ntirwanabitekereza kubikora kuko ntibishoboka. Kereka umuntu uriya kumva ko habaho yo bita retour volontaire itari organize, bavuga ati iwacu hari hariya intuza mu kinyamahura, ubu hari amahoro je rentre, nta muntu wamubuza, nta n'amategeko abihana. Ariko nta koro nimwe ishobora kuba entre le Rwanda. C'est un état responsable, c'est un état très respectueux, ntabwo yagira n'amasezerano avec entre guillemets intuza une organisation iri kushaka kwilibera itari yabona une autonomie. Ibyo nigabyo ntabwo bishoboka. nabyumvise. Yes, ni ukuvuga ngo hataha ushaka ku bushake bwe ariko yes, atari u Rwanda rwamumobirije ngo atahe cyangwa M23. no, u Rwanda rufite des mécanismes nazivuze, niriya antuza accord ya tripartite, niyi ntuza ya nani ya modalité pratique, niyo les seuls deux canaux u Rwanda ruvuganamo na Congo ku byerekeranye n'impunzi na HCR. Naho nta yindi kano ihari, ibindi byaba ni initiative privée. nabyumvishe. None izi mpunzi zo muri, hari impunzi utatubwiyeho ariko mu by'ukuri bigaragara ko niba turi buzite impunzi, niba turi buzite iki ntago mbizi. Abantu numva bavanywe mu Ruhengeri bakajyanwa za Kasayi, abo nabo ni mibe nibiki? Ibyo bintu urabizi? Hari icyo ubiziho? Twabivuzeho, ntabwo mibe yazanye gusa abantu muri Nord Kivu y'abajyanye no muri Katanga, n'ubu bajya babita ngo ni ba Rwanda. Buriya Katanga hari abaturage bavuga ngo ni abanyarwanda, bajya babita bo mu Kikatanga ni Barunzi, barazwi, bagiyeyo bo gukora muri Jekamine, barazwi n'ubu ngubu baracyari, usibye ko ubu bavuga Ikirubakati ntabwo bavuga Ikinyarwanda, ariko bazi ko origine zabo ari muri Congo kandi barahari, bari no muri leta ahubwo barakora. Barakora. Barakora, bamwe baracyari muri Jekamina, bandi barashaje, ariko abana babo barimo, bafite n'amazina y'Ikikatange ariko asa nk'agiranye isano n'Ikinyarwanda, ariko n'abakatange bo babaye abakatange à part entière. Abasigaye muri Nord Kivu nibo biswe Banyarwanda n'Ababirigi, n'abagiye muri Katanga bo babaye abakatange. Ndabona hari n'abonzi ariko si ngombwa ko twabavuga, b'abayobozi bari muri abo bavuye muri mibe ya za 30-20 bari muri Katanga. Noneho nge nabyumvise. Ndumva Minister, uranyumva? Yes, ndakumva neza. Twari twaguhariye umwanya wo kubaza ibibazo. Yes, rwose nasobanukiwe. Noneho nawe wanshumbura. Umuntu wavuze ko yigiye maternelle mu nkambi, birumvikana ko yari afite priorité ihagije kugira ngo abazibazo kujya asobanukirwe topic sinzi ahubwo bura nk'abantu bavuye ingungu n'amaguru impamvu batazamuka nabo ngo bazibazo byabo. Ashobora kuba bari muri konji yo kutabaza ibibazo, ariko hari abantu twumvaga bavuga ko bavuye ingungu n'amaguru nabo. Ubwo ndagira anyway, reka twakire. Hari uwo bita Mputu yarazamutse, undi bita director nawe maze network imunaniye. Ubwo activiste nawe nk'umuntu wavukiye ingungu akagenda n'amaguru muri za 100 ingahe, nawe nabona umwanya azamuka abaza ibibazo oxygene akiri hano.
Uh, nabaza mwiriwe. okay, mwiriwe neza, mwabaza? Nitwa Mputu, ntabwo ari Mputu, ni Mputu. Byaterwa na pronounce. witwa ngo iki? Mputu. None ntabwo ari Mputu. Oya, ntabwo ari Mputu, ni Mputu. Ubwo wari gushyiraho ba? Non, ni Mputu Badibanga, ni izina, c'est un nom kasaya. Ni izina ryo muri Kasayi. Ni izina ryo muri Kasayi. Murakoze. Yego, parce que je suis kasaya. D'accord, mwaje mbere noneho mukabaza ikibazo cyanyu. Okay, so ngewe ikibazo cyanjye giteye gitya. Wenda mugeze mwivuganaho mbere ntaraza. Harya nigeze mbaramutsa. Hanyuma nashaka kubaza Kasayi batajya baramukanya. Ariko komeza. Mumbabarire, bararamukanya. Twarizwe neza muri Kasayi, uretse Tshisekedi dukoze isoni. Nashaka kubaza, est-ce que wenda mwabibajije imbere simbizi, hari umuntu wari kubaza ikibazo cy'impunzi z'abanyekongo baba mu Rwanda, baba muri Tanzania, baba i Bugande, n'abandi bagiye kure, numvise bavuga na South Africa, ubwo turavuga ariho hose. Tuvuge cyane cyane abari hano hafi. Est-ce que hari gahunda ya M23 imeze gute yo gufasilita abo bantu kugaruka? Kuko numvise umuntu ubimenyereye hano ubizi neza avuga ko hashobora kubaho mwahise gute, rapatriement volontaire cyangwa quelque chose comme ça, ikintu gituma impunzi zonyine zidesida zikavuga bon ok, ahari iwacu aho batwiciye, aho bagize gute, ubu ngubu hasubiye kuba umutekano, M23 yahafashe, reka dusubireyo rero nta kibazo. Est-ce que muri programme ya M23 kuko muri revendication zayo harimo yuko impunzi zigomba gutahuka, est-ce que hari mécanisme ihari yo kwakira izo mpunzi, yo kuzankuraja kuza, kuko gahunda ihari n'ejo bundi n'iminsi yose biravugwa ari uko nta gusubira inyuma. Ubu ngubu nta gusubira inyuma. Niba nta gusubira inyuma, c'est-à-dire que à un moment donné il faut que abaturage basubira mu mirima yabo, basubira mu mazu yabo, nimba anagihari, Interahamwe na FDLR n'abandi bose batarabyangije byose, ariko at least bagasubira dans leur terre. Est-ce que iyo gahunda irahari sérieusement? Kuko numvise ko harimo amategeko igihugu ku gihugu etc etc, mais est-ce que nka groupe ya M23 yo ifite liberté yo kubwira abaturage muri mu Rwanda par exemple, cyangwa muri mu Burundi, muri hehe, muri free, muze, imyanya yanyu irahari, ubutaka bwanyu ngubu, muze mugaruke, on va réorganiser les choses, on va faire la redistribution des terres? Est-ce que iyo gahunda irahari, yifashe gute? Pardon? Vous êtes les Rwandais, est-ce que vous avez les terres au Congo? Monsieur, oui. Tu fermes ton micro. Oui, nyama fakoshe. Ibi bizajya harabiroze kabisa. Ndebera nk'iki kizamuka. We papi toka mu space we kendi kuna. No, mumureke agumemo, umutima umurye. Mumureke agumemo rwose, umutima umurye. Mumureke agumemo. Komeza ko. Yeah. Namukubisa kunyafu. Ok, so alors, est-ce que iyo gahunda irahari ku buryo ni byiza ko bashizeho ubuyobozi, bashizeho administration etc, mais il faut administrer abantu bahari? Est-ce que iyo gahunda irahari yuko abantu bagaruka bona navuze amagambo menshi ariko nizere ko mwanyumvise, murakoze ko mu mwanya. Oxygene n'umugabo wumva cyane, nkeka yuko yabyumvishe. Bwana Oxygene, wabyumvise? Nabyumvise. Okay, asante. Twaje kubisobanuraho mbere, twerekana ko gutahuka kw'impunzi bica swat muri iyo bita rapatriement libre consenti. Icyo iyo umuntu agenda kuri HCR akavuga ati ngewe ndumva ubuhunzi bwanjye mbuhagaritse,
parce que muri territoire aho naturutse hari amahoro. Ibyo ntibidepanda ngo harinde nangwa nde niwe ubyiyumvamo ko hari amahoro. Ibyo bibaho. Abandi bantu ikundi bantu batahuka ni igihe ni bica muri programme de retour iri organisée par l'État yakiriye abantu naho baturutse bakabyumvikanaho, niho basinya aya maprotocole bakavuga ati bazatahuka 1 2 3 4. Alors muri cadre ya M23 none se bimeze bite? M23 twavuze ko kugeza ubu nta mamwaye ifite yo kugira ngo organize ikintu nk'iki ngiki. Bisaba so de moyens. Abantu ifo ko kubatuza, ifo kubashakira aho baba, ifo kubagira bate. Alors iyo ndabivuga comme chercheur nta comme porte-parole wa M23, ariko ndavuga ukuntu impunzi oya twe turabyumva kandi turabizi uko impunzi zitahuka hari ukuntu biba muri n'abantu bamaze imyaka 30 mu buzahare. Umuntu utashe mu buzahare rero ngo ujye umuteretse mirangi nta cyungu nta hantu nta nyagirute, bisaba ko haba un encadrement yo kugira ngo ibasubize bita reinsertion sociale. Umuntu wese yatashe yari impunzi atahutse bamukora ikintu bita reinsertion sociale, bango bamuhereza amafaranga agomba gutangirizaho kugira ngo abone ukuntu yiyondora akora ka activité lucrative kamubeshaho, kuko ntabwo agitegereje ibyo kurya bya HCR kandi ntabwo ari buhagere uwo munsi ngo ahinge byera uwo munsi. Alors ibaze abantu 80,000 baratashe. Est-ce qu'il y a un budget pour ça par exemple? Ça c'est une question yabazwa. Alors twavuze ko muri cadre volontaire umuntu ashobora gutahuka tabati bacu hari mu gisiza na mahoro ndatashe, ça c'est normal, nta kibazo byaba bitwaye, nta n'amategeko yaba n'ayamahanga abibuza. Ariko pour dire kwikoreza uwo musaraba maintenant ko M23 yafata iyo charge kugira ngo icyure impunzi itari idafite le moyen kugira ngo ikore reinsertion sociale, ndakeka ko ça sera trop le demander. Baracyari mu rugamba, baracyari ushakisha ukuntu bahagarara, baracyari mu bibazo bya diplomasi, baracyari iki ejo bitazajya kuba, kuko sinzi niba ari muri Sudani hari ahantu nabyabaye bityo, niba ari Darfur niki je me souviens pas très bien, abantu basubira muri endeo bari barimo, aduyaca inyuma araza aranyira bakoramo, biza kuba ikibazo baza kubyitirira ko ari abo bantu bari babakiye ukuntu byagenze. Donc je pense c'est une question de réflexion, bisaba ba technicien bakicara babonye ubushobozi bashobokeye peuvent mobiliser les gens rentrent, ariko ça demande des moyens. Kandi ni bihugu niba twavuze tubiri muri cadre y'ibihugu ku bihugu nibyo bitanga les moyens. Ntabwo HCR izazana amafaranga ngo yahaye M23 ngo nicyura abantu, nizana amafaranga izayajana Kinshasa niyo izakira abantu. CSL masi Kinshasa izabibyemeye, niyo mpamvu na Kinshasa itabyemera kuko ivuga ati abo bantu ntabwo bibakeneye, kubera itabakeneye kuko baje kugira ngo bazamure nimerike. Ariga bikorwa ni twabivuzeho cyane, ni bara abapoliticiens b'Ibeni n'Ibutembo nibo badashaka ko impunzi zitahuka, ba instrumentaliza Kinshasa ati bara abantu mubazana twebwe tuzaba tuzimye, kandi vous savez que bisonde ba vrai congolais wana bazaba rwandais, kandi mukomeje kubarikiriya muzakomeza dukore umutekano muke mwibonera amafaranga bakibira muri ako ka business. Mais aho bigeze bizere ko administration ya M23 izabitekerezaho reba ukuntu ya organize ayo marapatriement ari volontaire, ariko ntabwo yabishobora kugira ngo biorganize ku rwego n'igihugu cy'u Rwanda, kuko muri protocole internationale ntabwo u Rwanda rwaba rwemereye kubikora, rero ntiyanabitekereza no kubikora ngo organize un retour avec le M23 kuko ntabwo ikorana n'imitwe yitwaje intwaro. murakoze cyane. Okay, urakoze. Ku kibazo ubajije Top Kivu nawe urakoze kumusubiza. Reka noneho director yari yazamutse mbere ya Damien, nubwo Damien yamanitse mbere ye. Director uratwumva? Yes muhinda. Okay, ngaho noneho nawe baza ikibazo cyawe. Ni ikibazo ni inyunganizi? Okay, ngaho ijya ku ntego nawe ndakuzi kuri impunzi. Reka niba byemera.
kereka niba mvuze ko uri impunzi utabishaka. oya njye ndi impunzi no mu maraso muganga aherutse kubinsaba. Okay, ngaho jya mbere. Yeah. Murakoze, reka nshimire ma big brother minister wa hosting space ndetse nawe wabajije ibibazo byiza vraiment byadukoze ku mitima kandi buri wese yari kwibaza, ariko hari ibibazo bibiri naje kugira. Iyo nabigira ntabwo nari buzamuka, ariko kubera nabigize niyo mpamvu nzamutse. Murakoze kuba mu mwanya. Oxygen yakoze cyane kabisa, no umushakashatsi mwiza cyane. None iyo umuntu ashaka ku byo nawe wakwifuza gushaka akabikubonera utabanje wabishaka, aba ari ibintu byiza cyane. Yes, rero aherukije ku kibazo cy'Abisirayeli. Abisirayeli ariko muri 48 yes baratashye, ariko hari ibintu bari baratangije mbere y'uko bataha byagiye biba mu myaka yabanje. Bari bafite amagurupe, bafite imiryango, bafite imiryango irengera bene wabo, bafite amagurupe bahuriramo na bene wabo, kandi icyo gihe byari bikomeye, na tekinoloji yari ihari ngo bakore ngo amagurupe ya WhatsApp. Ariko hari ibintu bagiye bakora byo gukundana, kwigishanya, gusobanurirana, guhugurana, ndetse no gukundisha abato igihugu cy'iwabo, ari nabyo byaje kubashoboza kugera ku byo bagezeho uyu munsi. None brother Oxygen, uyu munsi wa none urasanga umuntu ungana nka minisita uzi muri Congo, wahize, uzi ibyiza byaho atari ukubyumva nka murumuna we, ariko ugasanga yaba ari ahantu ari kuvuga ngo va muri Uganda, ngo va mu Rwanda, ngo turuka muri Afurika y'Epfo. Ibyo bintu ugasanga twebwe, ese aha ikibazo cyane ni ese vraiment iriya patriotisme y'Abisirayeli isaba ubwenge bwo kujya ku ishuri, isaba kuba abantu bazi ibyiza by'iwabo, isaba se ariya mahugurwa bakoreranaga bafashanya, ayo magurupe bari bafite, biriya bintu twabigeraho gute? Kuko ujya usanga abona abana ku maboko yabo bambaye amabendera yo mu bindi bihugu, mu byumba byabo bamanitse amabendera y'ibindi bihugu. Ni byiza, ntacyo bitwaye, ariko nanone birimo ingaruka. Ese kuriya gukunda igihugu nka biriya bintu, ibyo bintu twabigeraho gute? Niba ari n'ibyo gutangira, kuko nshobora gutangirira hondi nabona abantu 10 bakundaga Uganda bagatangira gutekereza iwabo, nabankoza akazi katoroshye. Ibyo bintu strategy nk'umushakashatsi ujya ubona twabigeraho gute? Ibyo bintu byashoboka gute ku buryo abantu bakunda iwabo bakahumva, tutitaye wenda kuri bano babanga mwabo bo ntago njye mbatindaho, menya ari akazi ko ibonye nk'umusaza nka Kanyombya ari kuvuga ibintu bidasobanutse, burya ntago ari uko iwe mu rugo adasobanutse, ahubwo ni amafaranga wenda. Ahubwo icyo nicyo kibazo cya mbere uze kukinsubiza. Ikindi kibazo cya kabiri, ese abantu batari muri Congo, batari no mu Rwanda, batari no mu nkambi, b'abakire bafite amafaranga menshi kuri konti, bagena amamodoka meza mu bihugu byo mu mahanga, ese uruhare rwabo ni uruhe mu kuba akarengane kashira iwacu, cyangwa se ese ubundi biratureba? Urakoze. Murakoze cyane, ubajije ikibazo cyiza kabisa, gikomeye kandi cy'ingenzi. Bati Isirayeli babigezeho bate? Uvuze ko hari ibikorwa bakoze bya mbere, byo ndabyemeranya nawe. Hari ibikorwa bakoze bakiri mu bihugu iyo bari batatanyijwe, yaba memeye uzi ko bo bagiye mu bunyagerega kenshi. Bagiye mu bunyage bwa mbere bwa igihe Titus yasenyaga Yerusalemu. Yego. Yes. Baratwarwa, baza kuyisanura, haza ba Nehemiya n'abandi, ariko iruhande rwabo hari ba Sanibalati. Ba Sanibalati ntibabura bahozeho
ntimuzabigeraho, ntimuzabishobora, muri bande kwanza, batati batata, twebwe ntitubirimo. Ba Sanibalati bahozeho, ariko ntibyatumye Nehemiya atasanura inkike, kandi byarakozwe. Kandi ngo bazisanuraga bari bafite uruhande rumwe imbunda, ahandi bafite itafari. Donc ubu barimo bwitange. Uvuze ikintu cya patriotisme, ni ibihe bintu biranga patriotisme? Ikintu cya patriotisme cya mbere ni uko ufite fierté nationale. Eske iyo Kongo uvuga urayikunda kweli? Uyikundira iki? Uyikundira casterite ibamo iki, nangwa nukumva ko si cye Congolais tu es fier? Icya kabiri hari icyo bita engagement civique. Engagement civique ni uburyo, sinzi ko nubisobanura mu Kinyarwanda, nukumva ko nk'ubu ngubu nibo bahamagariye abantu bo kujya kwitanga kugira ngo habe ikintu runaka. Kwitanga, hari utanga amaraso ye, hari utanga amafaranga afite, hari utanga ibitekerezo afite, nk'ibi ngibi turi gutanga abantu kumva, kubabwira amateka ukuntu hameze. Ça c'est ce qu'on appelle engagement civique. Ni ikintu gisabwa cyane. Rero hari udafite amateka ariko akaba afite amafaranga, hari udafite amafaranga akaba ati mfite imbaraga nshobora gufata Kalashnikov. C'est ça l'engagement civique. Udafite se Kalashnikov ati najya uretse gato ni Yes. civique physique. C'est ça l'engagement civique. Oh, ok. Ni engagement civique, ni patriotisme uri mu gifaransa wita ngo ni ntuza, ni ukwiyangaja kugira ngo igihugu cyawe gihagarare uko kimeze. Oh, ok. Soit gutanga umusanzu mu kubaka igihugu. Gutanga umusanzu, voilà, très bien. Uzi ko Ikinyarwanda cyanjye ari gikeya yo gutanga umusanzu. Soit tugakora volontariat, soit tugakora service militaire, soit tugakora ukajya mu matora, nangwa ugatanga za contribution. C'est ça l'engagement civique. Alors, iyo muri mu rugamba rwo kwibohora rero, iyi engagement civique c'est très important. Très important. Niyo uvuze Abanyayisiraheli bakoze, bakajya bahura ku magroupe WhatsApp bati hakenewe iki, hakenewe ibyo kurya, hakenewe iki, hakenewe ikintu runaka, hari abantu bagize ibibazo mu batabare, patati patata. C'est ça l'engagement civique. Utabishoboye rero akavuga ati reka da ngiye muri terrain, je vais faire ça, ainsi de suite. Indi patriotisme yerekana tugenye ku Bisiraheli bakoraga icyo bita respect des symboles nationaux. Ahantu bari ira étoile de David buri muntu yagombaga kuba yifite. Njya mbona abantu bafite utugofero twanditsweho inyuguti zimwe runaka. C'est ça le respect des symboles. Le respect des symboles, kwiyumvamo ko ushobora nawe gukora défense nationale yiwanyu, c'est très important. Umuntu ukwatse ubutaka, ubwo nukubaha ikirangantego cy'igihugu. Yego. Yes. Ikirangantego cy'igihugu cyawe. Yes. Umuntu ukwatse ubutaka burya bagukuye ku isi. Alors, faut kumva ko ubutaka bwawe ugomba kubonerwa defense ihagije kugira ngo ububone, quel que soit le prix à payer. Abayisiraheli ntabwo batinye kumva ko bazungurutswe na Iran, bazungurutswe n'abantuza n'Abasiriya babashaka, bazungurutswe n'Abalibani babashaka kubarya, bazungurutswe n'Abajordani bashaka kubarya. Ntabwo ibyo babirebye. Icyo barebye ni defense nationale, kandi babigezeho. Urumva rero hari ibikorwa bigomba gukorwa, ariko bigishakwe gikenewe cyane kugira ngo impunzi zitahe iwabo, ni cyitwa engagement civique. Ok, leta irafunze ntishaka ko tugenda. Niba ifunze, none se dufunga adatwe intoki batwaka ubutaka bwacu? Engagement civique nawe iza gukora, ugasanga abandi nabo bari mbese bari gucukura. C'est ça, niko bigenda. Iyo niyo patriotisme y'ukuri, kumva ko amaraso yawe ushobora no kuyamena kugira ngo ubone gakondo yawe. C'est très important, et c'est ça le vrai patriotisme. Nibyo bikorwa byo gukora, nizo nama twagira abumva ko bafite iyo fierté nationale yo kwitwa ngo n'abanyamasisi, n'abanyarucuro, n'abanyakarehe, n'abanyengungu. Iyo ngungu kumva ko ari iwanyu, bisaba kugira ngo iyo agira engagement civique, ugire fierté yaho hantu,
ugire respect ya symbole zaho kandi wiyumvemo ko ugomba gukora defense yaho hantu quel que soit le prix à payer bidaturutse kureba ngo iruhande hari iranye hari abaki hari mayimayi hari takataka za wazalendo non sans regarder tout ça nicyo gisabwa. Je pense que je me fais comprendre. kugira ngo bijyanire rimwe n'uyu wambajije akabazo muri DM ariko ntize n'akabazo ahubwo ari kugutuma ari kumbwira ngo tubwirere Top Kivu niba nukuri agera kuri tele atubabarire azatubwirire M23 ko dukeneye kubona abo bacanshuro bafashe rwa mikono aho kutwereka abarundi gusa kuko aba bantu baraturambiye kandi nabo bari muri party y'abakora ibibi. Murakoze nako ngako yarari kuntuma nkubwira ariko batangiye kuberekana ari imirambo. Okay. Oxygen warusoreje ku bantu bari fierite bafite fierite ya Kongo kuba bari proud abatari proud yo kuba ari bo kandi kuko ari bo hari icyabakorwaho cyangwa hari yes abo nabicanyi niyo characteristique twaba Oxygen reka ngufasha ngaha kino kibazo critique kandi bakunda kibazaho ni kibazo wenda ntekereza ko udashobora kuba wanamwumvishe neza bitewe n'ingero n'ubundi yanatanze en fait wanabisubije neza aho ugiye mu location none uvuga za Masi za Rucuru director aho yanigeze kuvuga ati ngo hari abo tubona bambaye n'ibikomo ngo by'ibindi bihugu n'ingero ndumva so anga wenda ndagira ngo tumufashe mu by'ukuri ashobora kuba wenda nawe yagira patriotisme ariko nayo irimo guheza inguni. So kuko niba twemeranya umwana wavukiye muri Amerika akaba ari proud yo kuba ari umunyamerika ntago bimubuza ko niba naganira neza n'umuryango we adafite kuba afite urukundo rwaho rwaho se cyangwa se sekuru akomoka. Rero ntago uwo mwana wamwirukaho ati tukajya wambara blasere iriho ibara rya Amerika. Iba ari proud ko ari umunyamerika. Tuvuge kuri tube honnête, hari abana benshi bavukiye mu Rwanda, hari abasabye banakunda u Rwanda kubara wamubona yambaye ingofero y'u Rwanda iriho ubudasa akanabirinduka akaba yanazijya birinduka akavugira ibya Kongo kwako azi kose na nyina ariho bakomoka. Uwo mwana cyangwa urwo rubyiruko ntago umurebera mu yindi ndorerwamo yindi ko ashobora kuba adafite patriotisme yuko yo gukunda ahakomoka cyangwa se yo umuryango ukomoka. Iyo numva ari imyumvire nayo ishobora kuba yarebwaho kuko kumva ko umuntu yambare blasere ya Uganda kwako hari abana bavukiye mu nkambi za Uganda ni muri Nakivale bakunda Uganda cyane bitewe n'uburyo n'amateka afitanye n'icyo gihugu cya Uganda. Hari abavukiye muri Tanzania, hari abavukiye muri Burundi bitewe n'uko ariho bisanze. Noneho tureke n'ibyo bihugu dufate bano bamaze kuba repatrié mu bihugu by'amahanga, reinstallé mu bihugu by'amahanga za Europe za Amerika. Nkuko Oxygen abivuze, Canada nyuma y'imyaka 3 ubona ubwene gihugu bwa Canada, Amerika nyuma y'imyaka 5 director uri muri Amerika ndabizi ubona ubwene gihugu bwa ukanarahira ugakora na celebration rwose yuko wabonye ubwene gihugu nyuma y'imyaka 5 niba warabyitwayemo neza ndagira ngo urabizi. So kumva ko rero uwajya kujajinga wa muntu nuko ari adele n'ikindi gihugu ntago ari byo bigaragaza ko nta patriotisme afite kuri cya gihugu gakondo akomokamo. Ndumva arico na kunganaho Minister Oxygen ko yari yakibaje mu buryo bw'ukora nkunda kumva ko abantu babigiraho bikana ba debate daho ngaho. No ibyo ni total ntago ne namwumvise neza. Minister gatoya hari ufite byumva mu bitewe n'amateka yagire mu gihugu cya Kongo n'iryo bendera uvuga wabonye bari ibimenyetso bari gukora aho yakagombye kubikora barengera abari mu makambi bari kwicwa. Iryo bendera ryamba umuntu uri kugushinyagurira ukaba utaba uri proud yo kubungu wakwambara brasserie iri ibendera rya Kongo bitewe n'icyo leta ya Kongo iri kugukorera cyangwa iri gukora community yawe. Ndumva icyo nasubiza.
Minister urakoze. Top Kivu ataravuga ngiye kukunganira muri aya magambo. Cyari tricky kandi urabizi neza mu manama twagiye dukorana menshi iki kibazo cyakunze kugenda kigaruka. Yes, niyo mpamvu nunganiye oxygen hari gatari kubyumva neza cyane kandi abantu bakakigarura kubera ko bafite abo bari gutagetinga. Urumva? Voilà. Ariko ngewe reka nange isubize mu yindi mvugo ivuga iki nta cyaha cyo kwambara burasari y'abanyamerika. Kugira ngo ubyumve ko nta cyaha nuko abenshi uyu munsi kubona Israel ihagarara ikabombarda Gaza, yamara kubombarda Gaza, Blinken mu gitondo akabyuka akajya kureba akavuga ati rwose ibi bintu muri kubona mugomba kumvikana, nuko ari umunya-Israel nuko ari umunya-Israel. Dukeneye abana baza bakiyubaka bakubaka imbaraga mu bihugu by'amahanga ariko tutabibagije iwabo. Dufite n'abasore bari ku rwego rwa kapiteni mu gisirikare cya Amerika bumva bajya gusapotinga kandi urumva ku rwego rwa Amerika akaba ari kapiteni akaba yumva ejo n'ejo bundi yadomoka akaya gusapotinga M23 iwabo. Kugira ngo icyo wenda Top Kivu anakivugeho nawe kubera ko impamvu Israel uyu munsi nta uri kuyivugaho, ushinzwe ubutasi n'umunya-Israel ni kavukire muri n'umunya-Israel. Blinken ni umunya-Israel. Ushinzwe finance ni umunya-Israel. Kuvuga ngo inzego zose za leta zikomeye baragiye bazifata rwa mikono. Aho nitugira abana bamaze kugera muri izo nzego bavukiye aha cyangwa bagakurira aha, muhire urwego rwa hafi dufite kandi rusobanutse. His Excellency Paul Kagame yatabaye avuye hano muri Kansas. Exactly. Mu masomo yari yaraje nk'umugande. Yes. Ntabwo byatumye adatabara ngo nuko yaje yambaye ibendera ry'Ubugande. Oya. Iyi comprehension igende rwose bibe clear. Noneho ni naho tuzafata ibyemezo. Noneho niba Top Kivu atambukaje ikintu cyangwa muhira ari umusaza, ngashaka ko twarabonye icyo gihugu cyacu mu byemezo tugiye gufata bikeneye majorite y'ibihugu bikomeye, umwana wanjye cyangwa wa Top Kivu cyangwa wa minister ari muri izo nzego ntago nzaba ndi gusabayo, nzamubwira kora ibisha mwana wanjye azabyumva 100%. Top Kivu afata ijambo. Mr Muhire atarafata ijambo ndi kugira ngo dukure amaso kuri ku mabrasari n'amabendera n'ibirango by'ibindi bihugu, ahubwo niho wakivuze niho wakimashinize kandi abana kuna kubimashinga. No icyo ntago wenda ntago cyasobanutse neza ko nka brasari y'u Rwanda nanjye nayambara kuko iteka mba numva kiriya gihugu wagira ngo ngifitiye umwenda, cyaratwakiriye, kiratubana, kiratugaburira, turiga amashuri turarangiza, aho turi ubu ngubu kuba tudasabiriza cyangwa tukaba twibeshejeho mu by'ukuri kiriya gihugu cy'u Rwanda cyabigizemo uruhare. Is good ko nanjye nakwambara brasari y'u Rwanda. Ahubwo icyo nashakaga kubaza ni gute abantu batari proud y'igihugu cyabo cya Kongo, ese hari icyo twakora tukabagira proud? Muvana amaso kuri brasari n'ibindi byose, ahubwo hari icyo twakora mu bwenge bwabo, mu myumvire yabo, bagakunda iyo baturuka, bagakunda iyo base baturuka. Nicyo director none wabwirwa niki ko umuntu atari proud y'icyo gihugu? Naguhaye urugero rw'abantu tuganira, naguhaye urugero rw'abantu duhurira mu bintu bakuru mu ngana banakuruta, ariko bakavuga they from Rwanda, they from Uganda, and we know them exactly, they know from there. None se urumva mwaho umwanya oxygen kuri ibyo birango kugira minister unyihanganire myutinze kubera ko bose bari kuzamuka uko babishaka, ngira ngo urabizi ko iyo twahostinganye ntawe ujya uzamuka kuriya, dutanga amajambo pari ordre uko bagiye bazamuka, icyakora icyifuzo cya buri muntu wese kikumvikana. Rero ndagira ngo ukomeze utanga amagambo, noneho nibarangiza bazamuka uko bazamutse, nicyo ndi kumva kiri bube kiza. Naho director niba bajije Andre akazamuka ntago biri bukundi. Murakoze. Okay, Muhire urakoze cyane. Ndagira ngo n'ubundi ni for débat twaba tugiye kuangaja kuri kanze peut-être tu voyo in seconde. Yes, esa ahubwo ndagira ngo duhe oxygen noneho turangize dukurikizo Daniel yamanitse mu rugamba rwo kwibohora muri defense.
mu rugamba rwo kwibohora ntabwo rugira igihugu runaka tugende mu rugamba rwose rw'abari rwo kwibohora yaba ya Frelimo hara muri Mozambique abagande barayirwanye abatanzania barayirwanye ariko ntabwo bariyo Tanzania comme pays Uganda yibohora abatanzania barabafashije n'ibindi bihugu u Rwanda rwibohora ntabwo ari abanyarwanda barwanye rwa rugamba gusa harimo n'abakongomani b'abaruba nzi barwanye mu nkotanyi n'abandandi n'abahema bamwe n'ubu ngubu bari muri FARDC n'abandi b'abakusu je connais un officier FARDC w'umukusu warwanye mu ntambara y'inkotanyi alors ibyo kumva ngo abantu ngo badafite iyo ntuza kumva ko ça c'est trop jugé iyo Israeli tuvuga uyu munsi bose ibihugu bari barimo benshi ahubwo bari bafite n'ama nationalité y'ibyo bihugu ariko ntibyatumye bataba abayisirayeli bajye kurwana urugamba barwanye je pense ko ministre avuze ça c'est un faux débat ikibazo cyo kwibohora ntabwo ari ikibazo cy'umuntu werekanye ko n'abantu baturutse mu bihugu hirya no hino bafatanya hamwe harushobora kumva avuye muri Afrika y'Epfo waje gufasha M23 kwibohora ya urugamba rwazarangira gataha kisubirirayo bitabujije ko hari uri proche ya M23 udashobora kubisapotinga nawe biramureba nta n'uwambujije wenda bafite izindi mpamvu zindi runaka je pense iyo yaba ari faux débat yo kuvuga ngo abantu batiyerekana ko bashigikiye nangwa badashigikiye bakambara ibirangantego by'izindi bihugu wowe uravuze ati wambara ikirangantego cy'u Rwanda ukumva kiragushimiye umuntu agomye kwambara ikirangantego cy'u Rwanda kikamushimisha ni Felix Tshisekedi yitaba u Rwanda IDPS ari kuzagera ku butegetsi kwa kangahe nawe urantoza kwe umuntu wagombye kwambara ikirangantego cy'u Rwanda akagishyira mu gahanga ni Felix Tshisekedi ise yarwaye imyaka 30 n'ingahe kugira ngo ajye ku butegetsi iyo mu butuba abakihari ntuba ngo Tshisekedi baragiye mu butaka atabonye ubutegetsi ariko grâce ya FPR grâce ya NRA na grâce ya president uriya Burundi bwabagaza pa Burundi bw'uyu munsi nibwo Tshisekedi abonye ubutegetsi nibwo Kabila abonye ubutegetsi Kabila na Tshisekedi nibo bagomye kwambara ikirangantego cy'u Rwanda bakagishyira no mu gahanga bakagenda bavuga ati vive le Rwanda kuko yitaba u Rwanda ntabwo icya kabiri abantu bavuga ururimi rw'igiswahili bagombye kujya bambara ikirangantego cy'u Rwanda Kinshasa afudeli yezi Kinshasa umuntu wese yumvaga yakwiga igiswahili bamwe bakakivuga cyabanda ngo mie kukuangalia mie kukutokesha abantu bizi igiswahili ku kingufu ibyo byose igiswahili kigira valeur mu mujyi wa Kinshasa ku buryo umuntu yavuga Kinshasa igiswahili ugasa nk'umuntu uvuye poto donc mu mikiliste c'était grâce à qui et c'est grâce au Rwanda abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda laje pra abanyamurenge abahutu abatutsi bagombye gukomera u Rwanda amashi ninde wari kuzabona vice president mwakira gihugu iyo bitaba u Rwanda ninde wari kuzabona ministère ngo ayoboye ministère ya sécurité iyo bitaba u Rwanda mwakira gihugu nababwiye abantu bose bayoboye ziriya ngabo igihe cya Mobutu ba general Eluki ba general Mava ba general Bande ninde generale wigeze wumva ngo yitwa Muhire mwakira gihugu iyo bitaba u Rwanda sejo bundi amazina ya Muhire amazina ya fulani yumvikanye mwakira gihugu mu gisirikare yumvikanye muri politique iyo bitaba AFDL ibyo bari kubigiraho bati je pense les gens bagombye ku balubana lingara ko cyanase cya balater kuhaguruka uyu munsi kurwanya u Rwanda umuntu uvuga igiswahili umuntu uvuga ikinyarwanda mwakira gihugu yaba umunyamurenge yaba umututsi yaba umuhutu je pense que nicyo bita ngo nuguhirika nuguhirika urwego rwakuzamuye hejuru. Alors pour couper court iyo ni faux débat yo kuvuga ngo uyu ni proud ngo ntabwo ari iki ntabwo agize bate
buri muntu wese abazi iyo ari kugana ariko uzi yajya. Pour moi personnellement je mfite fierté yo kuba ngo niba iyi Kongo nyikubwira narayimenye hitaba liberation ya AFDL, iyi Kongo nari kwimenya ntikubwira uyu munsi iyo ataba u Rwanda. Je sais que buri muntu je peux me traiter de ce qu'il aime, icyo kuko anyumva, ariko nye mbivuga nk'ukuntu mbyumva, kumva ko niba twe abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'Abakongomani twarageze ahantu tugapersa tukinjira muri leta tugakora igiswahili bakakitwubahira i Kinshasa, ni grâce ya liberation ya AFDL kandi dukesha u Rwanda. Top Kivu wagiye ndumva soje twakwakira Okay. Damien. yes Kwakira Damien. Damien na Rutayisire bazamutse bakurikiranye. Yes, noneho wahera kuri Damien. Okay, mwiriwe nanone. Mwiriwe neza. Mwiriwe Damien. Mwiriwe neza mvandi. Komera Damien. Asante sana, maruku yawe. Ni meza mwana Kalima, ndenge nini? Baramu. Eka mbabwira gata nsoje kuri icyo gitekerezo murangirijeho. Burya impuruza cyangwa revolution yose burya igira abayitangira, igira abaza hagati, igira abayisoza, igira n'abacika intege hagati, igira n'abayitaha yarangiye yageze ku ntego. Kandi abo bose bitwa ba revolutionnaire mu gihe cyangombwa. Tuvuga ngo wagiye mu uyu munsi nuzajya ejo, nuzajya ejo bundi, still aracyakenewe. Igihe cyose munazazira aracyakenewe kuza muri gutera inkunga ya revolution. Kandi bivuga ko ari umukongomano w'ikinyarwanda gusa, oya ashaka kuba n'uturuka kandi hose, kuko buri revolution iba ari ngari. Mwakomoje kuri Frelimo yo muri Mozambique, barabagabo biwacu bagiye kurwanayo nkuko bagiye kurwana muri Tanzania, so muri Uganda, ariko nubwo bari bariyo, ariko muri Mozambique byarabajyanye bajya kurwanayo, bumva yuko revolution igomba gukorwa n'abantu bashaka gukenera kwikora mu bibazo by'abakoroni cyangwa ibibazo bindi bitandukanye. Icyo nanjye kuvuga iki kintu abantu kuze kugarukaho bavuga ngo kuki abantu bataratahuka M23 bikora, ariko abantu bategeza ko abantu bakiri mu ntambara, abantu baracyarasana, haracyari sharing, haracyari indege zicarakira mu kirere, haracyariyo urwango, abarubibye urwo rwango baracyaracyara Rwanda, nubwo batafite intege ubu ngubu kuko bibasiwe, ariko kuko bari mu ntambara na M23, ntimuyoboye ku rwango rw'abandi rwa rundi, nabari abaturage bari mu karere hari bari iruhande ya M23 itwa ko iyobora igenzura, baracyari babandi baracyahari. Uwo muntu wagira ngo ataye none aha hariho na genocide irimo kuvugwa, irimo gukorwa. Uwo muntu wahunze muri iyo myaka 30 ibihe bigiye kugera hanyuma ataye none aha. Ibi bintu kubitekereza ahubwo nabyo mbona ntibikwiye. Ibihe n'igihe cyacyo, ibintu bigenda kuri gahunda. Ahubwo biriya mambo wamobiliza abantu gutaha, yamobiliza abakiri batoya bafite amaboko bakomeye, abajene abasore n'inkumi, niyo bakwiye gutahuka bakareka abasaza n'abakecuru mu nkambi babasengera, abasore bagataha nyine bakajya gufasha abandi. Nibo bakwiye gutahuka aho kugira ngo arare mu kirambi cyo mu nkambi nasanga abandi nkuko abandi batashye. Burase muvuga ko M23 itatashye, baratashye, kandi nibyo mubaze mbivuga ngo baratashye volontairement, niba ariko nabivuga. So muri make nibyo ngibyo kwibaza ko bashaka gutaha, impunzi zishaka gutaha none ahangaha ntabwo bikwiye, n'uwabigiramo inama yabakoze amakosa akomeye kandi azicuza igihe kiri imbere. Nibyo ngibyo nashaka kongeraho. Kandi Oxygen urakoze cyane, nubwo wanyanze nta uzanshira. Nzagusura. Merci beaucoup Damien, merci beaucoup, c'est gentil. Tutakutania Kalima. Unasema kweli? Sawa sawa. Okay. Reka Rutayisire nikaze.
murakoze cyane kumpa ijambo kandi ndabasuhuje mwese, nsuhuje Top Kivu, nsuhuje Minisita, nsuhuje na Muhire n'abandi mwese na Dami umaze kuvuga. Mwese nashimye ibintu mwavuze neza, ariko Top Kivu rwose ukomerezaho, kandi nagiye nkurikirana n'ibindi biganiro. Pozisiyo ufite ni nziza cyane, cyane cyane nk'iyo ugeze ku kibazo cy'abaturage, usanga koko usobanura uko biteye n'ingorane bafite n'aho berekeza. Njye icyo nshaka kubabwira cyane cyane ni inyunganizi ku byavuzwe na Top Kivu. Iyo ushatse kumva ikibazo neza, kenshi na kenshi ugomba kunoza icyerekezo mu mitekerereze. Ubu ngubu hari, muzanabirebe muri deba cyangwa mu biganiro iyo bibayeho, iyo ufashe ejo hazaza ha Kongo muri rusange, RDC yose, ukabivangana ejo hazaza ha Kivu, ha gakondo ya Kivu, usanga bicanganye, usanga binagongana, usanga bitanabangikana, usanga ndetse binagoye guhuza ejo hazaza ha hombi. Murabyibuka ko umuturage w'icyo yifuza ni ukugira gakondo yigengamo, uvuga Kivu yigenga ni ukuvuga ko havuka repubulika n'ubundi, kandi byaratangiye. Na Top Kivu ubushize nabivuzeho, nkunda na pozisiyo afite cyane rwose kuri icyo kintu. Rero na M23 kandi tuyishimire ko kuri icyo kintu yagiye ibisobanura rwose, ikanashyiraho n'ubuyobozi. Ni intangiriro, n'igihugu kiriho. Gusa ahubwo ngira ngo mfashe wenda nunganire bamwe mu bijyanye no gucyura impunzi cyangwa se ejo hazaza. Ikintu cya mbere buri wese agomba kubona kandi anagarukaho, abavuga ikinyarwanda ni uko ari umuntu umwe. Bose amateka namwe, bose bakomoka ku muntu umwe, nubwo muri iki gihe batuye ahatandukanye, ariko abavuga ikinyarwanda bose ni umuntu umwe. Rero kugira ngo byorohe kandi binoroshye ejo hazaza, ni uko abo bantu bavuga ikinyarwanda hagomba no kuba uburyo mu bihe bizaza bagomba kujya bicara bakaganira, bakarebera hamwe ibibazo bibugarije, kuko murabona ko ari jenoside irimo gukorerwa umututsi, ariko bamuziza kuvuga ikinyarwanda, ku buryo noneho bagomba kwicara bakaganira ejo hazaza, ati duhagarikiye jenoside gute, kuko uko birimo kugenda ubu, mu bihe bizaza bizaba bimeze nabi kurushaho. Urwango rwarabibwe kandi rurimo rurabibwa kurushaho. Bararya abantu bereka abatoya ku mugaragaro, baraca umutwe bakawugendana mu mihanda n'iki, baragenda. Ni ukuvuga ngo aba barimo kubibona nibakora ejo, noneho bizaba ari ibindi bindi. Ni ukuvuga ngo muri make ejo hazaza ni uko gakondo yigenga byanze bikunze, kandi ni nacyo umuturage agomba kugumaho, akumva ko ari cyo ashingiyeho, ari ryo shingiro ryonyine, akareka umunyapolitiki. Si ukuvuga ko umuturage ategeka umunyapolitiki, ariko umuturage arasaba umunyapolitiki nawe akamwumva, kandi M23 yumva abaturage. Rero iyo nibamara kuganira bakagena ejo hazaza, niho harimo igisubizo. Ku bijyanye n'uko uvuga ikinyarwanda usanzwe uvuka muri RDC agomba kwibona ejo agumye uko ari n'uko yahoze ari nyamuke mu bandi banyamahanga bavuga izindi ndimi, mu buzima bwe nta kizaba gihindutse, muri kwa kwicwa no kuribwa nta kizaba gihindutse, nta n'ikizabihagarika. Ahubwo agomba kureba uburyo nawe yahinduka, ntabe nyamuke muri ibihe byose, kandi ibisubizo biri mu gutuza abaturage, biri mu gucyura impunzi. Ikindi
nanone muri uko gutangira gutuza abantu, murabona ko aho M23 yafashe haba ari imisozi yambaye ubusa, hakaba ari n'abaturage kenshi na kenshi abatarahunze ni ababyara ba wazalendo, ni ukuvuga ngo ni abatayumva neza cyane, abayumva neza cyane barahunze. Ni ukuvuga ngo rero noneho niyo bashyizeho couvre-feu, ubundi couvre-feu igiyeho hakaba ari abaturage bayumva bakarara irondo, muba muri ko nk'uko bimeze mu Rwanda, n'ubameneyemo muramufata umwanzi mugahita mumushyikiriza ubuyobozi. Nuba rero ngo byanze bikunze M23 nayo ifite inyungu mu gutuza abaturage, uvuga impunzi zigataha kuko ari nazo zigwiriyemo abayumva cyane. Imisozi igumye yambaye ubusa, bakarinda bagera Kivu y'Epfo bakagera Kinshasa, nta muturage uhatuye ubumva cyane nk'uko abandi babumva, mwumva ko ari ingorane mbese. Ikindi nanone ni uko mu gutuza abaturage mu bintu bikorwa mu ntambwe. Nk'uyu munsi wa none hari abajene bafite ubushobozi, hari n'abajene baba baranahuguwe mu bya sekirite ku buryo niba barasha adahunga cyangwa se akaba yarigeze kuba mu gisirikare, barahari mu Rwanda, bahari, nta kuvuga ngo kandi icyo gihe ubacyuye ari impunzi kandi bafite n'ubushobozi, ukamuha umusozi akawuhinga cyangwa akahororeraho, akaba afite n'abakozi kandi akaba yaratashye ku bushake, atari ukuvuga ngo ni leta yamutuje ku buryo mbese ari we responsable ku giti cye. Birashoboka bagatangira gutuzwa, kuko nanone kuvuga ngo uzarwana intambara ishobora no kumara imyaka myinshi ukagumana imisozi idatuwe, ntacyo bizaba bimaze, kuko burya icyangombwa igihugu cyubakirwa ku baturage. Iyo nta baturage ufite haba habuzemo ikintu cy'ibanze. Iyo ufite ubuyobozi nta baturage ntacyo uba ufite. Ni ukuvuga ngo rero muri ibi bihe ntabwo byabuza ko abashoboye batangira batoya cyangwa bagifite imbaraga bagataha ku bushake. Iyo uvuze gutaha ku bushake, impunzi ishobora gutahana na mugenzi we n'ubundi babanaga, ishobora gutahana n'uwo biganaga, ishobora gutahana ni ukuvuga ngo iyo ubyumvise muri kwa kundi uvuga ikinyarwanda ari umuvandimwe wundi, nta gutandukanya runaka na runaka. Ni ukuvuga ngo uyu si impunzi, uyu ni impunzi. Icyo ni ikintu tugomba gusobanura. Ikindi nanone ngira ngo mbabwireho, wenda nagiye mvugana n'abantu bamwe ku nzego zo hejuru zikomeye, usanga bareba kure. Namwe ni umukoro, iyo mvuze umukoro ni devoir, ni ukuvuga ngo gutekereza ejo hazaza. Ndagira ngo mbabwire ko hari nk'abantu bibaza batari ko se icyo gihugu cya Kivu nikimara kubaho, ejo hazaza hazaba hameze gute? Icyo gihugu kizasangirwa gute? Ugasanga bigeze kure kandi biravugwa n'umuntu uremereye cyane cyangwa se unafite ijambo mu isi cyangwa mu gihugu, ariko ugasanga yibajije icyo kibazo. Cyane cyane ibi ntabwo bivuze ku bantu babandi bivugira bisanzwe, bivuze nko ku bantu nka Top Kivu cyangwa n'abandi mutekereza. Ahubwo hanagombye ko mu bihe biza abatekereza, ababishaka cyangwa se ababishoboye bajya bahurira hamwe bakaganira, bakareba ati ejo hazaza bigende gute. Icyo ni ikintu ngira ngo mbabwire, kandi kiba kivuye kure cyane, ku buryo iyo uvuze Kivu yigenga unavuga ngo ejo hazaza. Iyo uvuze ejo hazaza uba utangiye kuvuga uti umuntu azabana n'undi ate, bazabaho mu bintu nk'ibyo. Mbese ntabwo nshaka kuvuga birebera ngo mbisobanure kurushaho, ntabwo ari byiza kuri iyi mihanda, ariko icyo ngira ngo mbabwire ni uko ikintu cy'ibanze cyafasha no gutura no gucyura impunzi ni uko abavuga ikinyarwanda bakiyumva nk'umuntu umwe, bakaganira
bikanabafasha kubana n'abandi batavuga ikinyarwanda, kuko igihugu gisangirwa na bose, baba abanyekongo batavuga ikinyarwanda cyangwa se n'abandi, hashobora no kuza abandi banyamahanga ndetse batari n'abanyekongo bagatura. Niko isi yubakwa, niko igihugu cyubakwa, ntabwo giturwa n'abantu bamwe, ariko ba bandi bavuga ikinyarwanda bakaba ari inkingi n'ubundi isanzwe iganira yumvikanizaho ibiganira yumvikanizaho ibiganira yumvikanizaho